kuba single abantu ntabwo babyumva kimwe, ntabwo babyumva kimwe, ariko buriya kuba single bigira akamaro gakomeye cyane. Akenshi mwagarutseho ku munsi w'ejo ni uko uba ufite ubwigenge busesuye, kubera ko uba ukontorora igihe cyawe uko ushaka, nta muntu uri bukubaze ngo kutararyama kuko asaha ngaha wabyutse ryari, waryamye ryari, uri hehe, ko nguhamagaye uri kuri telefone iminota 10, bya bintu byose mwavugaga. Hanyuma usibye na autonomy yo ku gihe cyawe, ufite n'ubwigenge ku mafaranga yawe. Nta muntu ububwira ngo nakoze ibi nagize gutya, ari geshera avuga ati ariko babe uri gusesagura, ariko se buriya yugira gutya na gutya, cyangwa se hari na dépense ushobora gutanga, byenda turi buzi no kubizaho cyane. Ikindi ahantu bahawe haba hari navogerwa, nta musheri utunguranye, mushyitsi utunguranye uzi wawe. Musheri wawe buriya abayemere kuza kugusura gutunguye cyane ku mpamvu runaka, ashobora kuzakareba ko nta wundi muntu hari n'abagira agafunguzo, hari n'abagira agafunguzo bitewe n'urwego bigezemo. So space yawe aba ari iyawe, ahantu hawe aba ari iwawe, nta muntu ugomba kukuvogera. Ikindi ufata imyanzuro nta muntu ukugishije impaka. Akenshi ari igihe ufata nk'umwanzuro ugasanga nturi kuwemeranyaho na sheri wawe, ukavuga ati okay kantegereze igihe nzabimwumvishiriza, cyangwa ugasanga urabiretse ngaho kugira ngo biduteranye kambe mbyihoreye, kandi mu by'ukuri ari byo wifuzaga. Ikindi buriya yuri single bigufasha gukura wowe nkawe ubwawe, ndetse no gukira, harimo gukira ibikomere by'imibano waragiye trauma wahuye nazo mu rukundo rwabanjirije urwurimo. Ahangaha hari ukuntu abantu bishuka ko niba wenda nkundanye na gutaka nkumeretsa ngomba kwita njye mu rukundo wenda ngakundana na Bruno kuyanganya muri bikomere, undi muntu nagashobora kuko muri bikomere. Icyo kintu kimenya ahubwo ari igihe byongera, hari igihe byongera, hari igihe gutenguha kurusha wa wundi, hari igihe nabwo kumwakira bigorana kuko wewe wamwemereye urukundo ukeneye kagukiza ibikomere, wenda nafite ibindi bikomere yakuye hari akeneye ko mukiza, mwese muri abarwayi, cyangwa se ntabwo abyitayeho bitewe n'ubuzima abayemo nuko ameze, ugasanga urahakomerekeye cyane. Gukira ibikomere byo mu rukundo bikira ari ukuri single, uri wenyine ukiyakira, ukikunda, ukiyita. Uri single rwose amarangamutima yawe urayakontorora uko ubishaka, ukiyumva nkawe ubwawe, ukikunda. Uri single ubonye akanya ko kwikunda naje gusanga dukunda abandi kurusha uko twikunda. Ngo urugero, hari igihe ushobora gusanga hari inshuti zawe zigira anniversaire cyangwa se n'ibindi birori ukaziha impano, ako ugasanga nturiha impano. Ugasanga umva ugura inkweto ari uko iyawe yashaje, ishati nyine ari uko nyine biri ngombwa, ariko kuvuga ngo nanjye nyine no kazi idasanzwe nitiritinze mu buryo budasanzwe, ngize akantu nigurira, ngize akantu niha, ntabyo ujya wikorera. Kandi abandi uba washyushye ibintu wabigize ibyaye, wabikomeje ugatumira n'abantu, ugasanga wowe nturiho iyo gift na rimwe. Ari igihe rero kwita ku bandi no gukunda abandi bikwibagiza kwikunda ubwawe. Uri single rero urikunda, ukwiyumva nka kwa kuri twebonye, nta muntu mbaza ngo ibyo ndakora iki yes. Ikindi kintu rero cya gatatu abantu bari single bunguka cyiza, nuko buriya kuba single bituma ubasha kubaka relationship cyangwa se umubano uhamye n'abandi. Iyo uri wenyine muhazaza ubasha kwitegereza neza abantu, ubasha gupanga ati ngiye mu mahitamo yanyeza hitamo umuntu umeze gutya, umeze uko simushaka, ibi nibi simbishaka. Upanga future partner wawe mu buryo ushaka, utangira kuvuga ngo umuntu uzambwira nabi simukeneye, umuntu uzaza gusesagura amafaranga yanjye yaramvunye simushaka, cyangwa se ngomba gukora nkigira nkagira amafaranga yanjye atazagira umuntu utsuzugura yitwaje ngo amibi. Yes, ubasha gupanga ko nujya muri relationship bizaba biri byiza kurenza ibyo wanyuzemo cyangwa se n'ibindi, kuko uri wenyine, uri kureba abandi aho biri gupfira, uri kwigira kuri experience z'abandi, ate uriya bapfuye ibi, uriya byagenze gutya, uriya byangiye hanjye ubisinzabyemera ngiye bizagenda gutya. Ubasha kwicara neza ukareba ngo ninde nshaka, umeze gute, wujuje ibiki, kandi koko ukavuga ngo uzaza atabyuzuje simushaka, kandi ukaba uhamenye, ukaba utari wa muntu pretending. Buriya ni cya kintu bavuzeho cy'uburyo umuntu yumva ko ibikomere yabyomorwa n'undi. Usanga abantu nk'abo ngabo akenshi n'aba pretender, n'ubundi abirimo atabirimo. Ubundi anytime kuko njya nkunda kubibona
kuri bagenzi banjye n'abakunzi babo yego ugasanga bakundanye amezi 6 nyuma y'uko hari n'ingihe uba birimo aroka ipasiyo kugira ngo uwo mwanya utabura ivide usikogora abantu ngo ni indwara tuzahita ngo iki muntu utinya kuba hatari mu rukundo barahari kayumva katasavayivinga nabyo ni ibibazo by'imitekerereze ya muntu singo neza ikindi rero kuba singo byagura umubano wawe n'imibanire n'abandi yego byo twabivuze kuburi wenyine nyine bituma nanone wishyira imbere wishyira imbere ikindi kagirana biha agaciro kandi buriya uburi na free kuba wa connectinga n'ushaka muri community kuba nakora ibi nabishuti n'uyu nta limit mu gihe rero ikindi none bigufasha kwipatriotizinga kwigira nyambere muri byose yaba kariyeri yawe ukita ku kazi kawe ku buzima bwawe ku bintu ukunda n'ibiki binshimisha n'ibiki nkunda hari ukuntu utadukunda n'ibintu ariko tukabivuga gake bucece kuko abakunzi bacu tuzi ko batabyumva kimwe natwe batabikunda bakata kwirebera agapira gasanga nyine shatse ndajyayo noneho gasanga biragoranye ndawurebera mu rugo kandi wenda uryoherwa ari ukuri kurebera mu kabari ugasanga wenda ngiyewe nikundira kujya kubyina akaso wajya kubyina use harajyamo amagara buri kanya ugeze hehe urataha ryari kandi akabyiniro gafunga 8 nyine ugasanga birabangamye ukavuga ngo reka mbirike ne kujyayo koruze sinazikira za buri kanya nurataha nuragira mujama wanjye rwose ugasanga uretse ibintu ukunda jiste kubera ko biri kubangamira abajama bakundana rwose bagahora bambeshyira ati ni guta rwose TV takira ati ngufatira kuri telefone ati turi kuvuga ati ni guta batujyanye tujyanye turi dutiti yadutiti yese we n'umwana ntabwo azi kwihitiramo aya abantu babajyaga barahahavutse hanyuma rero ibyiza cyangwa se impamvu duhamya ko kuba singo ari byiza kuruta kuba mu rukundo cyangwa kuba mu wundi mubano uwo ari wo wose nuko iyo uri singo ubasha kwivumbura ukavumbura ibintu bikurimo muri wowe ukimenya ukiteza imbere bituma umenya ngo ndinde muntu ki ukunda iki ushimishwa n'iki wizera iki nyine kwa kundi utibereye hari ukuntu iyo uri kumwe n'umuntu mu rukundo hari igihe ibitekerezo bye bikwenfluence ugasanga niba gutakunda ibara ry'umutuku ushanguza utwenda tw'umutuku twinshi wenda n'umutuku ntarabwiyumvagamo kuko akakunda kumbwira you are beautiful kuko nisize makiyaje z'umutuku kuko nambaye umutuku akambwira turasa neza wambaye neza nkundi wambaye umutuku urakubera nanjye koko nkajya muri mood y'umutuku kuko warabinera b'imitobo kandi niba ukunda ngasanga ko imyenda ngiye hafi ya myinshi kuko ariho mbona ama compliment menshi niyo naguze abantu bakorienta mu buryo bashaka kandi wenda ngiye nikundira ibara ry'icyatsi ugasanga icyatsi cyanjye narakigabanyije nsigaye naragiye mu mituku ko ari byo sheri akunda kumbwiraho amagambo meza urasa neza wambaye neza utuntu nk'utwo hari ukuntu umuntu akwinfluence gake ntakubujije kwambara byende wakundaga ariko hari ibintu ahora akubwira ko usa neza wambaye neza nawe ukajya uvuga ubwo tugiye guhura ibi nibyo akunda ariko ari byo nambara reka ngire gutya iyo uri wenyine rero ubasha kumenya ngo ngende umuntu ki ukunda iki ushaka iki wanga iki utihanganira iki wiyigaho ukitekerezaho ukimenya ikindi ukanirinda gusubira mu makosa wakoze ahashize yaba mu mibanire n'abandi n'ibindi bitandukanye tutibagiye ko twanakubwiye ko bitanga freedom and independence no kwigenga kuko niwe wifatira imyanzuro aho uri bujye ibyo ukunda ndetse na gahunda zose ufite udasabye umuntu uruhushya cyangwa ngo usanga umuntu ngakwemerere kujya muri ibyo nta nubwo ukeneye umuntu ukubwira ngo ese waritse tukabyimura nta proof ukeneye kubona ngiye icyo gihe ntazamfite kunji iri mu tugahunda ari ukuntu wicara urimo mu rugo ukahita wiyunguza ikintu utari ufitiye gahunda kandi ukagira njye bijya bimba wumva nshaka nk'ikintu kuvuga iti ndumva nshaka umunsi kurya iki kintu cyangwa se kunywa iki kintu cyangwa se gutembera aha n'aha cyangwa se ukareba ukahita ugata ko wazajya nko mu gitaramo kinini ukumva wenyine ibyo bintu bikujemo urumva ariyo mudu urimo urumva aricyo kintu ushaka urumva aricyo kintu kiri bugukore ku mutima kiri bugushimisha n'igihe uri guca mu bihe bitoroshye kumva kugira ngo bisohokemo nuko wenda uri buri ikintu kiniki cyangwa uri bujyaha cyangwa uri bukora iki gutyo wabwira umuntu akahita avuga ati shiri wakwihanganye kubona iyi weekend wenda iri busy tubyimure wenda mu cyumweru kandi icyo cyumweru ntabwo ariyo mudu uzaba urimo iyo mudu y'ibyo bintu wari uyirimo aka kanya iyo uri singo rero uhita wigira mu tuntu twawe nta muntu ukwimuriye gahunda nta muntu ukubwiye ngo reka tubyimure ngo basi tubishyire mu mpeshyi ngo basi igihe iki n'iki washaka gutravolinga wifitiye udufaranga twe warasevinze urumva ushaka gutembera ukaruka mu mutwe umuntu ati reka tubishyire mu mpeshyi nanjye nabonye konje
mu mpeshyi bikazagera wumva utanashaka kugira ahantu ujya kubera ko byakuvuyemo kubera nyine hari umuntu usaba, hari undi muntu ubanza gusaba, hari undi muntu ukeneye kabyemeza. Yes, hanyuma nanone ikindi, abantu bari singo barusha abari mu rukundo, abantu bari singo bafite amahoro atavogerwa. Ndabivuga ndi serious, bafite amahoro atavogerwa kubera ko nta muntu bashwana ngo bari gutongana ngo ngo ibiki ngo nagomagaye kangaye, nta muntu bagirira ishyari. Ibyo bintu by'udushyari ngo uriya muhungu kuki ngo yakurebaga kuriya, ngo uri ukuntu mwavuganaga, ngo uriya muntu wamuhaye gift, ngo ngiye nturama gift, ngo uri ukuntu yamuhaye gift imeze gutya, kubera icyo uriya wamuhaye gift kwe ego komana. Ni byinshi cyane, na emotional drama bahura nazo, bya bintu usanga umuntu yabikomeje yabigize intambara, kuki wapostinze runaka, kuki wanditseho gutya, kuki wagize gutya, ibintu byose ugasanga nyine ibintu byawe byose ugomba gutanga ibisobanuro. Anga ufite amahoro yawe, upostinga ibyo ushatse, ugakora ibyo ushatse, nta muntu ugomba ibisobanuro. Indi nyungu nibijyanye n'umutungo, kuko nurumva nta umuntu mutungo yikundana n'umuntu uko byagenda kose ugomba kumuspendinga, nibyo ejo twakomozagaho. Anniversary ukayimenya, date mukajya ku datingana, byinshi cyane, investment, mbese amafaranga yose, umutungo bari uwawe, ni wowe gusuba wireba. Ariko nagiye kuvuga ngo n'ubundi nubwo dukundana umutungo n'uwawe n'uwawe, ariko wibuke ko mugomba gusohoka, iyo n'amafaranga usohora. Anniversary ye n'itegeko, n'igihe mwakundaniye n'ibindi byose, nawe uba wumva ko wagiramo uruhare, niwe yikundira nka. None byatangiye kuba seriye na famiye zibizi, nabo muri famiye ye nabo bari ku nshingano. Niba hari ubukwe muzajyamo, muzatwerera. Niba hari ama event mugomba kwitabira muri famiye, muzaspendinga. Hari imodoka izabajyana, hari uko mugomba kwambara, hari ugutwerera, hari ibintu byinshi. Ariko iyo uri single, ibyo bintu ntabwo bikureba. Ni wowe amafaranga uyashora muri wowe ubwawe, ugasa neza, ukarya neza, ukambara neza, ukitaho, ukagira gute, ukisohokana, ukitegereza wenyine. Byumve neza ko ari ku mpande zombi, yaba ku gitsina gore n'igitsina gabo. Wumve ko abagabo yenda ngo singo ku bagabo nta spending, n'igitsina gore nabo baraspending. Se wagira anniversary ntaguhe gift. Hanyuma ikintu abandi basingo barusha abandi bantu bari mu rukundo, nuko abantu bari singo cyangwa se batari mu rukundo babona umwanya uhagije wo kubaka umubano n'abandi bantu. Usanga ubonye umwanya mwiza wo kubaka ubucuti n'abandi bantu, kubaka umubano mwiza n'umuryango wawe cyangwa se na societe muri rusange. Akenshi usanga umuntu uri mu rukundo abari mu kazi yakavamo umwanya n'uwasheri, batari uwasheri bafite uko bapanze bari buze kuvugana. Shabira bangama kandi abantu bibagirwa abantu b'umuryango wabo. Kambwira ikintu kibangama, uzi kuba mumaze igihe mutabonana n'abashuti banyu, mugapanga gusohoka, tujya ahantu, dutembere, turuhuke, turye, twenjoying. Umwe muri mwe ukabona ari yibesa amazi iminota 30 cyangwa isaha kuri telefone, ngari kuvugana na sheri umunsi umwe gusa. Umunsi umwe gusa mubonanyemo mu kwezi cyangwa no mu cyumweru, nta nubwo ashobora kubabonera amasaha 2 yo kugira ngo muganire hataje ibintu bya sheri. Abantu muri mu rukundo, please be serious kuri friendship n'abandi. Niba ugiye guhura n'inshuti zawe, bwira uwo muntu muteretana, umubwire iti ngiye guhura n'inshuti zanjye, tugiye kuganira, ntago uri buze kumbona kuri telefone. As simple as that. Yena nubwo ushaka kumamagara ngo nkwitabe, ubu uri kumbaza buri kanya ikisi, wamamagara yenda ya minota 2 yo kumbaza niba tubana ikintu iki kiri hehe, cyangwa se ko nabuze utuntu nkutwo. Ariko ibintu byo kumwa ngo tugiye kuvuga amasaha, nisi bita hano se hameze gute, mwariye ikana kaje yambaye uku bla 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 bla. Isaha irashize, navuye mu rugo ngiye guhura n'inshuti zanjye. Byubahe, ntabwo uba ugomba izo koru za buri kanya, ibintu byo kubaza ngo none se ngo kwambwira kurataha mu isaha, ngo dore hashize iminota 40 ngo ugeze utaha, cyangwa se ngo isaha kishize ngo ugeze he. Please, nta muntu ukenera iyo pressure nk'iy'abana bo muri maternelle bari kubwira ngo gira vuba, kora devoir vuba, gira gutya na gutya. Umuntu ni mukuru, mureka having a time n'abantu be, agaruke umuryango we. Ibi rero nibyo bintu abantu bari singo bunguka. Nta muntu umutera iyo stress, niba ari kumwe n'inshuti ze bafite umwanya uhagije wo kuganira nazo, niba yasuye famiye runaka ataherukaga bafite umwanya uhagije, nta telefone iri buze kudisturbinga ngo aramara imyanya ku matelefone, nta muntu uri bari guhamagara buri kanya ngo ugeze he ngo tahagira gutya. Ubona umwanya uhagije wo kubaka umubano n'abandi bantu, kuko nta bindi birangaza ufite mu rukundo. Hanyuma nanone dusoza rero ngo bakatugira inama bavuga ko ngo byaba byiza kuguma muri singo aho kuba mu mubano urimo ibinyoma, gucana inyuma,
kubahukana kuko ibyo ngibyo byakongera n'ibibazo rwose byo mu mutwe n'ibindi bigiye bitandukanye kubera ko kuba singo birinda kuba mu mubano nk'uwo uri toxic mu mubano yebana kabisa wa mubano ubona ko handi umuntu aba atakubaha gusuzugura akubeshya guca inyuma kuryarya ibyo byose kugira ngo ubibe waba singo ebana ukikunda ukenjoyinga ubushuti n'inshuti zawe ibintu by'inkundo ukaba ubishyize ku ruhande burya relationship ukabona horana amarira amaganya abantu bari mu rukundo mutubabarire nuko nyine twasanze ibyifashe abantu batari mu rukundo ni ibyo ngibyo barusha abari mu rukundo bitabujije ko nari mu rukundo afite ibindi barusha abatarurimo ubwo nimwe mwakwina tuzabigarukaho bazihitiremo uzahitemo ushaka kuba ubwo rero mutubwire kuri telefone single people nagoye abari mu rukundo abantu bari in relationship cyangwa in love muze mutubwire urumva ibintu umwana bihombye koko cyangwa ntacyo mwahombye nk'uko ejo bamwe yatubwiraga ngo nta kintu bandusha ngo nta kintu nahombye ngo singo ufite irungu ufite amahoro.